Ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza cyane, nizere yuko mukomeje kugenda mugubwa neza gatanu kuri Kagenzi Ika. Kwenye nitwa MI Corazon, iyingi ni Irwanda TV. Nizere yuko wakoze subscribe, ni ibintu bitarenze rigaba banyakubahwa, mujye mukoraho subscribe ubundi mwikomereze. Kuri byinshi cyane tuba tubafitiye, ndetse biba biri gutrendinga cyane cyane muri iyi mihanda duhuriramo umunsi ku munsi, bimwe muri byo tugiye kuba tubigarukaho muri aka kanya. Katari burenze iminota nka 20 gutyo turaba tubiganiraho. N'umwe mu bagabo bazwi ndetse bamajije kubaka izina muri industry y'umuziki ndetse no mu itangazamakuru, yahereye mu itangazamakuru ajya mu bintu by'imiziki nubwo bitamuhiriye, by the way, ariko magingo aya sinzi ukuntu turi buze kubyita, ariko ndibuze kuba ndi kumwe n'umuvandimwe uribuze kumfasha. Mwajya mwabona noneho kuri iyi nshuro ibintu bigiye guhindura isura. Bamwita Nyarwaya Innocent cyangwa se Yago, bamwita Yago Pondat, umwita uko ushaka, gusa umenye ko Yago Magingwaya ingingo tuzanye ni cyashya ku rwego nabuze aho mpera, gusa nyine byanze bikunze ngomba kubigarukaho. So ndibuze kwinjirana n'umuvandimwe amfashe kubisesengura, kuko ndabizi neza yuko abifiteho document metallique, za document simusiga, harimo n'izivuye muri RIB ndani ndani zivuga byinshi. Umwana w'umukobwa yatewe ubwoba n'uyu mugabo bita Yago, nyuma yo gutera abakobwa ubwoba no kuba akorera torturing mu buryo bumwe n'ubundi, Yago arimo arashinjwa gutorutira abana b'abakobwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ikindi wamenya, Yago arimo arashinjwa ko, cyangwa mbyite gushinjwa, sinzi ijambo ndi bukoreshe, ariko by the way nisegura ku bantu muri kugenda muvuga ngo Yago tumureke, ntago tuzabura kuvuga ibiriho. Umuntu bita Yago nyuma yo gukoresha ibikangisho by'amashusho yagiye afata umwana w'umukobwa, yaba i Burundi, yaba Uganda, yaba hariya mu burengerazuba bw'u Rwanda i Rubavu, rw'amashusho yagiye amufata bari mu busambanyi, ngo nibyo ari gukoresha amubwira ngo ndakwica. Amajwi arahari. Noneho n'umwana w'umukobwa yatanze ikirego muri RIB. Iki kirego uribaza gishingiye kuki? Umwana w'umukobwa yatanze ikirego mu rwego rumeze nko kwishinganisha, kubera uyu muhungu yatangiye kuvuga ati ndakwica, ndakumena umutwe, urambona. Ibaza umuntu akubwiye gutyo, umpa ikaze, ikaze urayihora. Ubundi ndarinda gukomanga. Nta mpamvu ndarinda gukomanga. Nta mpamvu twinjiye gutya. Nizi dokima nibi bizibiti mfite hano, nta protokole yindi dukeneye, wite winjiramo indani. Ajenda iruzuye ibitandukanye dufite n'ubundi kuri izi ngingo. Abantu bagomba kumenya ko kwanza, ariko babanze bamenye ngo uwo mwana w'umukobwa n'indi, abadukurikiye mu bindi biganiro bya banjirije iki ngiki bazi izina Dabiju. Baramuzi rwose ara trending, bamwe bati ikimero ni ikimero. Yago ararangiye, Yago mwakundaga, yemwe bantu muri kumpamagara ndi kubona telefone z'ubutitsa, umva Yago ndamukarabye. See you then, man. Wabona ariya guhamagaye igihe twarimo dukora ikiganiro cya nimugoroba, umuntu nabonye wari uguhamagaye, si uyu nguyu umpamagaye, ntabwo ari Yago. Numwe mu bari kumbangamira bya buri munsi, ahubwo nanjye ndaza gushyiramo ikirego, ambwira ngo ndeke Yago. Yago n'ubundi ko yarangiye, murashaka iki? Dokima manuye nawe nizo ufite, ndatekereza ko nituzihuza ko Yago mwamurangije yapfuye. Yago ntangiye no kuvugishwa, bakugiriye ako kanya. Reka tugire bubizi Yago yirangije, umva, nta nubwo ari turi kubivuga gusa. Hari abari kuvuga bati mwagerageje mukavugira Yago, mwamana tujye tuvuga ukuri, ubundi ukuri guca muziko ni gushye, sibyo? Turi abanyamakuru kuri live, buriya burayiva bayikoresha se yirizwa ngo abantu ngo noneho nabonye yizanye show bizi ngo sijyu ivi na ivi mani, biriya bintu ni ubusikamu bwa danje mani.
biriya bintu ngo ngabantu ngo banywa mayoga ngo we yanywa amatango nibiki nibiki wo urimo urimo uragira banjije gute se gukorompa abantu ku rwego akomano z'igitsina gore biriya nukwandagaza usareka nkubaze bro sibyo ejo nejo bundi sibyo aba bana ari kugira gutyo mfite bashiki banje sibyo mfite bashiki banje tureke kwirukanga ubundi yago yakoze nicyo nangiye kuvuga umbaye kure asunduri kure buriya ra akubaye mu ntoki bumukoze kure umbaye kure mba gukoze mu ntoki nze kubaya go icyambere sibyo hari umukobwa yafotoyeze yaramufotoye gusa se afite n'amashusho ari byo bikangisho birimo biramushinjwa kugeza amagingo ari n'ubwa mbere wabonye ubusa bwo umukobwa numwe se cyangwa ni benshi umva biravugwa ko we asha ari kumukangisha kuyashyira ku mbuga nkoranyambaga muri macya kuyasakaza ibi bintu bihanwa n'amategeko bro abantu babimenye none se mane tuvugisha ukuri wowe wigeze hari hari page nimwe yuri ya mukobwa wari wareba ngo urebe nta gice cyo kibiri na kimwe uri muravuga amafoto asakara atari atatahuye niye oya aho ngaho byo byaba birengereye nuko ubanga da biju nta mafoto ye nta mashusho ye nta namafoto ye yari yajya hanze yambaye ubusa buri buri okay reka twe kuvuga ngo ibya buri buri sibyo noneho when noneho hanze abishaka nge nayo ndabona ayo ngayo ntayo ndabona nimba twe nuko yavugaho twe nuko yavuga ibya nyabyo bifitwe na yago naga ari yago gusa kuko nawe yayamwohereje yohereje umukobwa amwe amubwira ati uribeshye uko pfore uribeshye uko pfore out urajya hanze aturadiringa iryo jambo ryo reka mu coating yavuze ngo uradiringa n'ubwambure bwawe uradiringa n'ubwambure abantu tubumvisha amajwi ya yago hari nk'umuntu hari cyanze amamarezi n'akazi n'ibyo aho sabuga rero umukobwa buriya niba kuko burikije ibyo nagerageje gukusanya kuri we niba koko biri yari byabamo numvise si byaba ari uburyo wabwari bwo kwamamaza niba mwabamaza nyamara banyabaza kandi ushobora gusanga bano batipe uyu mwana w'umukobwa nubwo muri kuvuga gutya arababaye bro aramaze man umuntu aragushyira hanze sibyo umva buretse first of all oya bro reka nkwereke buretse utanca mu ijambo cy'ikintu mbanza nyivuge umwana w'umukobwa oya nibishaka nibiba ngombwa je ntago ndi bwumvikane nawe uri kuvuga ibintu nkumva ntago bishoboka uyu mwana w'umukobwa bro buretse ntago ndi bukomerere kuvuga n'ayo mashusho ntago mbizi ndimo ndavuga nti uno mwana w'umukobwa yambuwe amafaranga yakoreye bro umuntu akwambuye miliyoni tureke ibya miliyoni 20 hafi n'eshanu arimo arashinja yago umuntu yarangiza akakwa donc akakubeshya urukundo murabizi ko ingo zirirwa yashegesha umutima ashegesha ubukungu none ageze noneho no ndani kuri personality ye agiye kumushyira hanze arashaka no gushegesha ubwo muri mukazaje mushimashima ibintu mukasubira inyuma tupfuye sibyo ni gute okay twirinde cy'amafaranga ku cy'amafaranga cyo tuzi uko iby'inyandiko bigenda kugira ngo ubwizwe amafaranga ingwate se inyandiko ibi bintu rero ukuntu numvisha namwe mubifata sibyo izi nzego niyo mpamvu zo mu Rwanda zikora neza ku rwego nge nigeze no kubikubwiraho si ubwa mbere sibyo sobanyibaruwa agiye hanze iriya baruwa kandi tuyifite ari ngiyi iriya baruwa rero none reka nkubaze wigeze wanavugamo amafaranga ariko umwana afite ubwoba bwo ku uyu muntu ukubwira gutyo sibyo reka nkacishemo sibyo hari abana b'abahungu nanjye ngo abana b'abahungu n'abagabo sibyo baherutse kugambanira umukobwa kuko ngo yavugaga yuko umwe muri bo yamuteye inda gusa baramwica sibyo umuntu ntakakubwire ngo ndakwica ngo ugende wiryamire gutyo gusa ngo nzakwica ibyo ni ibisanzwe gukumira icyaha kitararo ariko reka nanjye nkubaze tugiye kuvuga ku kintu cyitwa ubwambure yago afite uriya mukobwa ni umuntu utazi kugera ahantu ngo amenye ngo aha hantu hari kamera aha hantu hari fotografe aha hantu hari abantu barenze umwe ubu ni ubwa mbere buretse gato nawe bro nawe reka nkubwire sibyo namwe reka mpite mbashyira mwese muri rusange sibyo namwe oke noneho tuvuga yuko yari arimo arifotoza abizi noneho tuvuge ko babikoze bamudoroze ntabwo tuzi uburyo aya mashusho yafashwe sibyo bwose urumva uriya mukobwa ari muri positive side
niba byarabaye abizi akabizi ko biri hanze yakwirengeye ingaruka ako ako usuko mudashyiramo akanyabumuntu mwana kiki okay harimo harimo akantu wenda ko kwigisha sibyo ahanga turi kuvuga kuri victim sibyo ahanga nago yago ari bwongere ku playing a victim imbere y'abantu ngo bivemo sibyo ngo ngiyegereye ko yago cyangwa ndabije agira u playing a victim ikindi sibyo icyambere yago niba rero ya mafaranga koko sibyo mwana abiskuru babaho ntago ari wa mbere wabaho iskuru z'umuntu umukobwa naheze Janago nge iki kiganiro birarangira iki kiganiro birarangira nkikoreye kuko ndiko ndikumva uburyo kimurimo muravuga sibyo nge na ndikumva murimo murame ngo ntago ntago byavuga byawe kuko ushaka kunyumvisha ko ndabije amafaranga ariko uyu nguye ni victim sibyo kandi buri gihe aho iva bikagera inkuru nkizi ngizi victim yadafite umuntu umushyigikira byonyine uzarebe ni ikirego kiri muri libo weho ugashaka kugaragaza wenda victime yuko kugira ibyo umuvuga ushaka kumuvuguruza cyangwa ushaka kumuvuga ibindi bintu bitari sawa kumwibasira yes kumwibasira urakoze cyane libira gukurikirana nawe bakagutama munyemerere munyemerere mbere ikintu ndi misendo mariko uyu mwanya aka kanya turimo tuvugana ubundi ingingo tuzani abantu iremereye n'izi document mbona burese afite ni harimo kuvuga ngo yago kuri ubu ngubu bigeze hehe ariho hazira muri libu kamanze ntere hakaje na document dufite metaric ibizibiti bigaragaza ko yago yamaze kuregwa muri libu ikirenze icyo ngicyo state yago arimo kuri ubu ngubu ko mbizi ko aho zuri mukurikirana amakuru reka twihutisha abantu tubahe icyo bakeneye kuba babona yago ari muri state kuri ubu ngubu ko nzi ko muzi yanyi Konzi kufita n'inshuti nyinshi zifite aho zihurana yo. Ubu ngubu ikintu wanamenya sibyo? Ese ndabijwe ari muri state kuri ubu ngubu ari hehe? Ndabijwe yamajije guhunga deje. Yamajije guhunga aho yabaga ntaga ari hakiba. Nuguhunga. Yarakangaranye yari imutse. Ajya ahantu ahandi hantu nyine atazi impunzi icyaricyo. Oya ntago ntago turi kuvuga guhunga by'ibyinuzi byo kwambuka. Guhunga nanyu akanyo mutse uramutse ufunzi kofe. Kumbaraga ngeze umubiri zanye nahunga. Yes. Naga ari guhunga bye. Hey. None turabyita iki? Uyu munsi ndamutse mvuze ngo mvuye mu nzi mwengiye gutora mwindi na mpunzi. Bitewe n'ikintu gitumye uhavuye. Ushobora guhava kuko uraho ushobora guhunga iki? Uri w'umusidabije ku makuru hari. Byitwa guhunga. Bitewe nuko uzi uko hari dangerous zirimo ziragusumira weho udashaka yuko zikugeraho. Sibyo? Utari ready yo gufacing izo dangerous. What if se ari kubigaragaza gutyo kandi n'ubundi yari ifite iyo gahunda? Yari ifite gahunda yo kwimuka se? Kuki atimutse mbere se? Kuki atimutse mbere akimuka ruko kirego bivuga? No mu kirego mfite angaha. Ya mbere yaba yimutse. Noneho buretse gatoya na fact yind. Umuntu ni ukugira ngo byitwe ko yanahunze. Ahita atanga n'ikirego. Arishinganisha niko navuze. Uyu mwana w'umukobwa ari kwishinganisha. Ukuvuga yago yamaze yago ari kumutera ubwoba. Yes. Yarangiza akavuga ati ndanashyira hanze n'ubwambure bwawe. Buretse no kuvuga wenda n'ibindi bintu biri kuzama ngo abantu ngurisha, ngo radiringa n'ibiki n'ibiki byose numvisha. Aranamutuka aramwandagaza. Ngo ibintu yamurishije ngiye ntashobora kuvugira hano kuri kamera. Ngiye nakwibarije akantu kamwe. Uyu munsi dabije twabonye ikirego cye kopi ikirego cye yatanze yego ni ibintu birireye ariko ko yamaze guhunga ahantu yarari yarahimutse abantu kuri kwanya kuko wabikurikiranye bihagije ndabize guhera mu masaha ya mu gitondo uragira ngo mbivuge mu cyongereza reka ngiye mere ku ruhande mbivuge mu cyo eh nge ntago ibyo kwimuka guhunga bla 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 byose ntago ndi bufate ngo bihamye umuntu yakimuka weho wabihamye utabihamya sibyo amakuru ariho nuko umwana w'umukobwa yimuwe no kuba ari guterwa ari gushyirwaho iterabwoba. Aravuga ati yabaye nkurokora ubuzima bwe. Yego. Amajwi ari hanze yago. Aravuga yago mu magambo yari vugira ati weho urimo urashaka kuzana ngibintu ngo by'ubufoto ngibintu by'iki niki. Aturibeshye ugerageze gato. Iyo umuntu akubwiye gutyo bita byumvikana yuko hari ikintu nyine azi ushobora kuba ufite nawe gishobora kumutama. Yes. Icyo kintu nta kindi ni amafaranga ye. Ibi byose byazamuwe nuko umwana w'umukobwa yaramubwiye atari ko sheri.
kutanyishyura. Tugeze muri miliyoni 20 na zingahe yamuhaye amafaranga ambwira ati wangurije sheri wangurije amafaranga ko YouTube niyishyura nza YouTube niyishyura neza eh cyangwa ninjya mu gitaramo gitaramo se ntibamuteye ntibamuteye inkunga kiriya gitaramo cyabereye Camp Kigali banza bumbe buretse gato nabyo yago kari umuhanzi arinda kujya kuguza umukobwa nta bitaramo yitabira oya kuguza igitaramo byabinga byahe bihe bitaramo yagomaje ugomba kumva amafaranga ariko nyenkunda amafaranga mane niyo mpamvu nyaburanira ni ibisanzwe ugomba rero kuburanira no mukobwa ugomba kumwumva ariko kuguza no kugurizwa bigira uburyo bikorwamo iyo umuntu agiye kuguriza amafaranga bisanzwe iyo bitaje iyo bijeme inyungu ubundi kugurizwa amafaranga n'umuntu bisanzwe iyo bijeme inyungu byitwa banki ya mbere yego ibyo ngibyo nta nubwo leta ibyemera ariko birashoboka ko umuntu akubwira ati kamuha amafaranga nza uzayanyishyura iyo bigenze gutyo iyo ari ibintu ubona ushaka kugira seriye murahaguruka mukajya kwa noteri mugashaka amafaranga mukabinotifiye bikaba ari ibintu bifite sekirite izwi ibitarakozwe byagenze gutya n'amasezerano abaye hagati y'umuntu n'undi igihe rero ufashe amafaranga yawe ukayaha umuntu nta nyandiko nta gihamya nta na suite y'ayo mafaranga ibyo ngibyo bifate nko gutanga support ako ku makuru hari nuko yarimo yifashishije umugabo uretse gato sibyo umva ikintu mugomba kumenya umva ikintu mugomba kumenya umugabo n'umugore bagurizanya mane ntabwo ari ukugurizanya rero twabyita ko na feri z'urugo kandi ntabwo ari ukugeza no kuko yabonye siribateri noneho kora zone ko mbona suherewe ntabyo gusuherewe kubera yuko ntabwo njyewe ndi kumva mwana ahantu muhagaze sibyo kuko murimo muramba baza cyane sibyo turimo turakugurira ko reka nkwereke sibyo uyu mwana w'umukobwa sibyo tuse mwite yuko muri make uburyo muri kubivuga nge ndi kumva muri kumwitenjeje sibyo ya kuko yakoze ikintu cy'ubujije bro magingwaya n'inzego zirabizi kumeze muri hagati y'ibisambo bibiri n'inzego zirabizi ndoroze ko ndabigirane n'inzego zishinzwe ibintu nk'ibi ngibi zishobora kubikurikirana mu yandi magambo sibyo niyo mpamvu uzumva leta itubwira ngo twirinde abaskama uko byagenda kose cyangwa arimo arashingira kuri byagenda kose twabonye uko byagenda kose mu mafaranga hagomba kuzamo ikintu cy'icyizere kubera iki turi kumva amafoto tukumva video nimushaka guplaying role nk'izi ngizi zo gushaka oya mwe ikintu ndi kurwanya nacyo ndi kurwana namwe munago muri kucyumva murimo murashyigikira aba scammers murimo murashyigikira aba scammers scammer number 1 ba yego ntago ari number 1 kuko abaskamazi ni benshi abaskamazi ni benshi ariko niyo abaskama ahubise nkabibona kanyemeje nubwo ni kapo yatwaye yakwiriye kabisa kuko nyine abarenze ubwenge bwawe bakoresheje nubwo ariko ibintu si ikigice k'ubuskama bubaho ariko niba yaramuskaminze ese niba yaramuskaminze akamugeza mu rugo atamusabye iwabo sibyo ikiganiro tukirangiriza kuko icyo nakubwira ikintu gihari nta ruhande na rumwe duhagazeho turi abanyamakuru turi abasesenguzi turimo turasesengura case buriya uriya mukobwa urumva yakaba atekereza ku busikama bwakozwe guhera ku munsi yemeye kuva iwabo akajya kuba mu nzu yayo niba koko yari umugabo niba batarabanaga bakahura umwakivuza ataho nakivuza aba mu rugo ariko ubwuzi ikintu murimo murorora reka mvuge gutyo sibyo abantu ntibanyumve nabi murimo muriyororera ibisambo gute murimo muriyororera ibisambo umuntu arifata w'umujura sibyo akagenda hariya kukira ubu ngiye kubivuga muri aya magambo akagenda hariya kukiraro nyabugogo akabacapuye umwana w'umukobwa telefone arirukanze ngo yangu uriya mukobwa ngo niwe uri mu makosa ngo yakabaye yayishyize mu mufuka ngo reba ahantu yari yayitwaye ngo kugenda yimaringa n'ibiki byose bro turi mu gihugu gifite umutekano kigomba gikora ibishoboka byose ngo tubone umutekano mu buryo bwose bushoboka nakubwiye ngo amafaranga si tuzi uburyo banki zidaha amakredit situze uburyo abavandimwe bashobora kukuguriza narambere zibaho oke simple nakubwiye ngo niba kuko uriya mukobwa ari kurega amafaranga yamuhaye ntazane purufu agabanye amagambo ibyo kuvuga ngo barabanye ngo bla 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 ariko umukobwa ntabwo yigeze aregera amafaranga uretse gato wowe abantu bose wahaye amafaranga cyangwa se abayaguhaye bose
mwarandikiranye ngiye mu buryo bwiza nzi neza ko urumwe n'imbwa akuraho ako munyemerere none twinjire mu kirego ikirego yatanze twabanje kureba ngo mbere yuko ikirego kijye hanze habanje iki urizanya ko amafaranga rekangubwirandura mwana w'umukobwa ngiye kumufana we akimara kurega ibikangisho nibyo niyumviye kare azu bwenge ahubwo arabizi ko nta preve afite izarizo zose okay mureke twinjire mu kirego ibije kuri state buri wese arimo kuri ubu ngubu nyuma yuko runakarezwe Esa atuje aratengamaye rwose afite ikizere cyuko ntangaruka kubyo babashije gutera akajisho wabibonye gute Yes ndabona ntago twabyumvikana kuko yago byanze bikunze yago yageza havuga ngo sibyo we yibwirira abantu ngo yavuganye n'inzego izi ngizi zitabantu muri yombe ngo nta kintu bamutwara umuntu amaje kwigira ikihe umuntu yahemukiye Miss Amanda ahemukira umwana bitaze Kibi Brenda ahemukira ashkwana na ba Bruce Melody ashkwana na bandi bose kugeza amagingwa mwe murashaka gufata umuntu mu mutagatifu amakuru mfite seka atandukanye nayo ngayo duhaye amakuru mfite ko kuri ubu ngubu yago yego ku nshuti ze za hafi ndabisubiramo asigayeho 0 ku ijana ku nshuti ze za hafi zimenye ibiye umunsi ku munsi saa ku yindi umuntu karimo ubwoba bwo ku rwego rwo hejuru umuntu uri yatangiye no gupanga uburyo bwo gutangira kureba uburyo agira ate umuntu we nshuti ya garamba baje cyane mvuge nk'umufana wa Dabiju mvuge nk'umufana wa Yago Dabiju arimo bari ahantu heza yamaze kwishinganisha natekana rwose tonto azamufasha neza igihugu turimo turakizi umutekano usesuye nta waguhungabanya Dabiju tuza akiraga ikintu kitwa igikangisho uriya mwana w'umuhungu rwose nk'umufana we hafi mu mafaranga make yifitiye muri ziriya staff amaze kujya gukora hano hakurya niyigendere asubire muri gakondo yikorera imiziki mu Bugande atuze Nabishobora. Ako wa mugani buriya kujya gukorera ibiganiro muri Uganda si uguhunga. Hano hirya rwose natebe rikagerayo. Oya, byagiye ari kureka kumubwira. Eh. Gukura umuntu utari wanyu. Ntabwo nta rwego rw'umutekano rwo mu Rwanda. Rwahaguruka ngo rujye kuzana yago. Bira bintu biraza metere. Inzego zira kora. Yari kugenda naramuka koko yaragiye. Ariko ubikora ari hariya. Yagarahari ahubwo ku makuru ahari arimo aribaza ati wepe nitabe ariko ribu ni icyakiri kirego ntabwo iragira gute ntabwo iramutumiza ku makuru ahari niba ari uwo gutumizwa koko niba kira kirego cyatanzwe oya ikintu kiriho ariyo bagenzura bagasanga ntabwo ribu nidahamagara yago umva hano uretse gatoya ribu nidahamagara yago sibyo ndayicye amashanyarazi urakoze cyane wa mfura ese ufite nimero ye wamuhamagara nde wamuhamagaye mpamagara nde mubaza iki yatwitaba mu compose nyine mubaza iki ko atitabye mu compose mubaza iki wamenye ko amaze gutanga ikirego ajya kumbwira biriya bitutse ibyo byose nabonye ari na kimwe yavuga gitandukanye n'ubugo rya mazi ye wamba bari ukamumpamagari ubu tuvugana ikintu wamenya nuko na nimero ye nahise nyisiba Haleluya. Ngira nyiguhe umumpamagarire. Nago. Andika 0 7. Oya yago nimba nakubwiye ngo namukarabye bro. Uyu musore wanjye nje nago njya mba inshuti n'abantu. Uje kuri miko bamaze gukaraba. Byarangiye. Na wabuvugana iki nawe? Wavugana iki nawe? Abantu nimuze no kugira ngo wenda ngo nukubera ngo impamvu iyi niyi, sibyo? Nje yago mu minsi mikeya cyangwa se mu gihe kitari kirekire tuziranye sibyo mu gihe kitari kirekire tuziranye ntabwo ari kirekire pe ariko bro namajije kubona yuko nta nshuti murimo namajije kubibona nyine mu minsi mikeya ntabwo yari friend wawe wa cyane uretse kuba muziranye ufite contact ushobora kugira gutyo ukamuhamagara nk'umuntu uri nange nibyo ngubwira mu gihe gito twari tuziranye none ngiye reka nkubwire mara ya mutamuretse kumumenya kiri muri za Isango Star kuri ariko navuga ko kuri trends ze nari ubwo nuvuze ahubwo TV 10 yagonje nari naramukunze no kugira ngo nshake uburyo kina mwa approaching nuko nabonaga ari umuntu
nyine tu nje naranamufanaga manye erega nawe uzamutse vuba nawe waravuga uti yago buriya ya makarongo kanshi no nasigira ngo ari kindi giye namushakiraga none birangiye uri kuri kamera we arimo arubu kanagende bro harimo abantu benshi bashobora kuba bagusupportinga ukagira ahantu hamwe uva ntaga ari yago Kampala gusa nanone ntago namutemera hitaka racyari umuntu ashobora guhinduka sibyo bashobora kumushyira mu bigo bigorora abantu akaba yagororoka agakora none no bigeze amagamba gira urumva ubugoma gira se ubugome bwo nago meze kuko nago nabihamya ako rika ka ubugome burenze mani rika je nibyo nashatse kuvuga ni nashatse kuvuga ni na wamenya guys murabizi nobody yago nta kiza turi bumuvugeho kuko nta kiza nta nubwo rika twaje kuvuga ikiza kuri we cyangwa ikibi turimo turatanga amakuru y'ibihari kugira abantu basobanukirwe update hari ni iyi mbabari yes sibyo yes imana imere umugisha umuntu wese wadukurikiranye ah kindi kintu ushaka ibi bintu ni episodic niteze ko vuba cyane hari buze kuzibindi aya abantu bago bro abantu bati ni ingingwa ntabwo ni utakirirwa uvuga subscribe nyarwo nta muntu waye ndatari akana subscribe usibwiye kora zone ngo utagira ikiganiro soze ikiganiro cyumikira mu kai message barambwiye ngo tanga message bose nkibukije akazi bose yarambwiye ngo nimushime ibyo twakoze mujya mukora subscribe kandi abayikoze mwese turabashimira cyane gusa mumenye yuko uyu mugabo bita yago cyangwa se nyarwaya innocent iki kirego cyatanzwe mu mazina ya nyarwaya innocent abantu bataza no kugira ngo ni yago wenda bakayoberwa wariwe sibyo nyarwaya innocent kugeza ubu ngubu isaha tutazi turaza kubagezaho amakuru avuga ku kigendanye n'ikirego cyatanzwe muri libo ibyo byabiribuze kuba bihari yego turaza kuba tubigarukaho kuko nibirebire gusa uko byagenda ko turaza kubagezaho updates mwakoze kubana natwe ingi ni Rwanda TV udakoze subscribe wa buri kuyikora he koko.